Esther igice cya kane ndasoma harehare. Burya gusoma harehare nabyo birafasha. Esther igice cya kane shaka turatangirira aho ngaho cyangwa se guhera aho dukomeze tugeze wenda nko ku 10 nko ku 14 na cyangwa twakomeza Esther kane umurongo wa mbere. Nuko Moridekayi amenya ibibaye, ashishimura imyambaro ye, yambara iruginira, yitera ivu, arasohoka ajya mu murwa hagati, araboroga ataka ijwi rirenga ry'umubabaro. Aje imbere y'irembo ry'umwami kuko ari nta wabashaga kurinyuramo yambaye ibigunira. Kandi mu bihugu byose aho itegeko n'iteka by'umwami byageraga, habagaho umubabaro mwinshi mu Bayuda, bakiyiriza ubusa, bakarira, bakaboroga, kandi benshi muri bo biryamiraga hasi ku bigunira no mu ivu. Bukeye abaja ba Esiteri n'inkone ze baraza baramubwira, arababara cyane, yoherereza Moridekayi imyambaro yo kwambara ngo bamwambure ibigunira, ariko yanga kuyambara. Nuko Esiteri ahamagara Hataki wo mu nkone z'umwami, uwo mwami yari yategetse kumukorera, amutuma amwihanangirije ngo asange Moridekayi amubaze ibibaye n'impamvu zabyo. Nuko Hataki aragenda asanga Moridekayi ku karubanda kw'irembo ry'umwami. Moridekayi amutekerereza ibyamubayeho byose, n'umubare w'impiya uko zingana Hamani yasezeranyije kuzashyira mu bubiko bw'umwami, azitanga ku Bayuda ngo abarimbure. Kandi amuha urwandiko rukurikije urw'iteka ryamamajwe i Shushani ngo ryo kubarimbura, ngo arwereke Esiteri arumusomere. Aherako amwihanangiriza ngo asange umwami, amwinginge ahakirwe bene wabo kuri we. Hataki aragaruka abwira Esiteri ubutumwa bwa Moridekayi. Maze Moridekayi atuma Hataki ubutumwa kuri Moridekayi ati, abagaragu b'umwami bose n'abantu bo mu bihugu by'umwami bazi yuko umuntu wese, umugabo cyangwa umugore, usanze umwami mu rugo rw'ikambere adahamagawe, hariho itegeko rimwe gusa kuri bene uwo aricwa, keretse uw'umwami atunze inkoni ye y'izahabu, bisobanurwa ngo akire. Ariko njyewe maze iminsi 30 umwami atampamagaye ngo musange. Nuko babwira Moridekayi ubutumwa bwa Esiteri. Moridekayi nawe arabatuma, asubiza Esiteri ati, we kwibwira yuko ari we wenyine uzakira mu Bayuda bose, kuko uri mu nzu y'umwami. Kuko niwicecekera rwose muri iki gihe, nta kizabuza Abayuda gutabarwa, bakoroherwa biturutse ku bandi. Ariko wowe n'ab'inzu ya so bazarimburwa. Ahari aho icyakwimitse ngo ube umwamikazi, ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa n'iki. Mwakira ijambo ry'Imana. Amen. Amina. Amen. Ejo twavuze impamvu zo gusenga, ntabwo nzisubiramo. Uyu munsi rero turi buvuge akamaro ko gusenga no kwiyiriza ubusa, l'importance ya jeûne na prière. Hari n'umuntu wambaje arambira ngo ese ngo kwiyiriza, ngo abantu bino ntibazabiyiriza.
ngo ese kwiyiriza ni iki? Urumva nyine twari dutangiye gusa naho tuganira turi hanze, turaza wenda kubigeraho, ariko turavuga akamaro ko gusenga no kwiyiriza gusa. Mu bihe byashize ariko n'ubu wenda hari abo bakibikora. Igituma mbivuga ubu nyine, ikintu cy'ubu cyose kiri mu kugombera ubushakashatsi kugira ngo ukore ijanisha ry'abantu bagende babaza abantu mu nsengero, ari abavuye muri Afurika, ari basangwa butaka ba hano, ari n'abandi duhuriye hano ku macaci twese. Budafite iyo mibare ya statistique ntabwo byoroshye kugira ngo umenye abantu biyiriza n'abatiyiriza. Ariko ubu nyine birasa naho ndavuga nkurikije ibyabaye iwacu, birasa naho muri kino gihe gusenga abantu barasenga, nabwo nubwo atari cyane, ariko nibura bo barasenga. Ariko kwiyiriza birasa naho bigenda bikendera gahoro gahoro, ntabwo bikiri byinshi mu by'ukuri, kandi nyine birajyana n'ibihe kuko namwe mubizi. Akamaro rero ko gusenga no kwiyiriza, ibyo ni ibintu bigira akamaro cyane mu buzima bwa mukirisitu. Umuntu wese wamenye Imana akwiriye gusenga kandi akiyiriza. Ejo twavuze ko gusenga, iyo dusenga ni kimwe mu bisubizo Imana iduha. Iyo dusenga niyo nzira yo kugira ngo tubone ibisubizo. Hari ibisubizo tubona ku bantu, hari ibisubizo dukura mu bitekerezo byacu, hari ibisubizo dukura mu kazi, hari ibisubizo dukura ahantu n'ahandi, ariko hari ibisubizo inikema solely biva ku Mana yonyine. Yonyine niyo yonyine itanga ibyo bisubizo, kuko abantu babananiwe ariko Imana igatanga ibisubizo. Reka rero twinjire mu ijambo nyirizina, gusenga no kwiyiriza ubusa akamaro ni akahe? Thank you. Akamaro ko gusenga no kwiyiriza, akamaro ka mbere nuko kubera kuba imbere y'Imana. Haleluya, Amen. Tubane cyane. Kuba imbere y'Imana bituma twiyeza tukitunganya. Igihe umuntu adahaye asenga cyangwa atarimo asenga, ntazabona ko ari umunyabyaha, ntazabona ko ari umunyentege nke. Ariko iyo umuntu asenga, Umwuka Wera aramurika muri we. Noneho bamara kumurika muri we, akibona ko ari umunyabyaha, akibona ko ari umunyentege nke, akibona ko adashoboye. Semeni amen. Ngira ngo tubane hari ibintu iyo bije Icyanganyika. bayita kelele ya injesi, bikunze kuba byiza, ariko nyine nabyo biba bifite akamaro. None twarimo tuvuga ngo iyo umuntu asenze nibwo Imana imugaragaza. Hari ibiza, hari ukuntu imbaraga z'Imana zimugaragariza we ko ari umunyentege nke. Bibiliya iravuga ngo Daniyeli yasenga cyangwa arimo asenga ku ngombe y'uruzi Hedekiya, ngo yamaze iminsi 21, kandi ngo Imana ize kumusubiza. Iyo soma mu gice cya 10 cya Daniyeli, Imana igiye kumusubiza ngo yumvise umubiri wiwe umuhindukiye nk'ububore, yumva intege ziracitse, yumva atagishoboye, yumva ari suzesiko, yumva ari chini ya ulinzi. Kubera iki? Kubera imbaraga z'Imana zari zamumurikiye. Iyo dusenze rero imbaraga z'Imana zikamurika muri twe, nicyo gihe umuntu yibona kuko ari umunyentege nke, nicyo gihe umuntu yibona ko ari umunyabyaha. Umuntu agahaguruka akavuga ngo ayi wewe nimureke mvuge. Ariko umuntu akiri mutaraga ntashobora kuvuga, kuko abari wa wundi wumaguritse, abari wa wundi nyine w'umunyamubiri. Ariko iyo Umwuka Wera yamaze kumugeramo, azavuga ati nanjye ndavuga, kimwari mwakabona. Haleluya, kimwari mwakabona dukora ihuduma, byaje kugeza kuwa 5 cyangwa kuwa 6, abantu bakirega, bakirirwa birega, abavuye iriya mu mirima bakaza nabo bakirega, abiriwe baragiye nabo bagera mu mahombi bakirega, abantu bakaza bagaca kundaraza, abantu nuko abari ikintu cyamuritse, nta kindi kiba cyamuritse, nuko Umwuka w'Imana yamuritse.
umuntu ahinduka umunyabyaha kubera kuba imbere y'Imana turiyeza. Impamvu mubona abantu tutakihana nuko nta kuba imbere y'Imana turi bataraga. Turabona ingabire y'ibishyimbo bitaratoboka. Nazaga numva abakecuru bavuga ngo biracyabona. Ese biba byabaye gute? Iyo ibishyimbo bavuga ngo biracyabona, musa musubiza vuba ariko ntabwo twigeze duteka. Biba bikamije nk'akangaha nkarimo. Noneho yakubita mu ijisho akavuga ngo ibishyimbo biracyabona. Biba bitarahinduka mu by'ukuri. Umuntu iyo ari hanze atari imbere y'Imana nta kintu kiba cyagahindutse. Cyo tuma mukoraho ugasanga karashuka. Impamvu ni iki? Nta kintu kimurimo. Ariko iyo dusenze Imana ituma twiyeza. Plus turi imbere y'Imana, mwo watwinjira mu bwiza bw'Imana. Niyo mpamvu duhinduka abanyabyaha. None byabyaha ukabona biguteye ingingirizi, ukabona biguteye icyugazwa, ukabona biguteye igicucu, ukavuga uti iri shano mbaye ngendana n'iryiki. Nuko umwuka w'Imana aba yakumurikiye. Ariko umwuka w'Imana atakumurikiye utari imbere y'Imana uri mutaraga. Musimu wahanga mutaraga, nta kintu na kimwe ushobora kwibwira. Ndetse rimwe na rimwe iyo abantu bamaze gufatwa neza bari mu masengesho y'abayiwe cyangwa turi ku benshi, nicyo gituma usanga umuntu ari burayagaye. Mureke mvuge, umukecuru agahaguruka, umusaza agahaguruka, birya atari gutungana kuvuga imbere y'abantu, akavuga ngo byanga byakunda kama mbaya ndabivuga. Nuko aba yabaye imbere y'Imana. Iyo turi imbere y'Imana turushaho kwiyeza. Ngaka kamara ko gusenga no kwiyeza. Ndetse bamwe bakavuga ngo ihuduma yadubuye n'iyindi bihano yo hakurya ikaze, bakaza bakavuga ngo natwe hari ihuduma yigeze kuba mu Rurambo. Bwana asifiwe sana. Amen. Umuntu watubwiye amakuru y'umupastori. Hari umuntu watubwiye n'ubarahari yaratubwiye ngo okay, thank you so much. Ngo bigeze kugira ihuduma mu Rurambo. Yahuduma barasenga bukeye irarangira. Ba bantu bose bavuye muri Yahuduma ngo yagera aho yagiye bene uko ageze ngo umuhana w'iwabo aturaho pastor ndeba ariko cyane kandi ndamuseneza. Bwana asifiwe sana. Ngo kurya baramukanyije na pastor utari muri Yahuduma agatangira kuvuga kundi. Nuko hari imbaraga za ubutano ziba zavuye muri ya masengesho. Habaye icyo yavuga rero yakivuga kubera kuko haba hari ikintu cinjiye muri we. Impamvu mubona muri iki gihe abantu turi bataraga nuko udasenga no kwihiriza ntitwihiriza. Abantu twabaye basirimu gusaba gutwara amamodoka, tugafata amabiye y'indege, tukaba basirimu cyane tukambara neza, ariko indani à l'intérieur ntabwo twambaye. Imana ibabarire njyewe munyendege nke wenda mwebwe murambaye cyane. Iki gihe turagaragaza ibyo hanze gusa kuruta iby'indani. Ngako akamaro ka mbere ko kuba mu gusenga no kwihiriza ubusa. Twakomeye Imana amashyi. Bwana asifiwe. Amen. Akamaro ka kabiri ko gusenga no kwihiriza ubusa nuko umuntu agira sensibilité, aroroha mu kumva ijwi ry'Imana. Ubushize twarimo tuganira ukuntu Imana izivuga. Murabyibuka tubiganira hano? Twavuze ukuntu Imana izivuga. Iyo ijwi ry'Imana rivuze rivugira kuri nyiraryo ariko abandi ntibaryumva. Umunsi Paul atungurwa ari we Sawuli yaratunguwe, ijwi ngo riramuhamagara riramuga ngo Sawuli undenganyiriza iki? Sawuli aravuga ngo uwo tuvugana ninde? Uwo ninde? Who is? Ninde tuvugana? Yesu aravuga ngo ni jewe Yesu w'i Nazareti urenganya. Paul yumva ijwi ariko abandi ntibaryumva. Ijwi ry'Imana iyo ryaje hari ukuntu ryinjira muri bwa buryo twavuze bwa Sheuma rikamanukira kuri pneuma, yamanukira hariya umuntu akumva ijwi akaba sensible, yumva yoroshe kumva ijwi ry'Imana, aba ari expose kumva ijwi ry'Imana, aba yiteguye.
ubundi ijwi ry'Imana rigomba kubwira umuntu uwo ari we wese ryamuvugisha. Ikibazo ni uko tutiteguye. Ntabwo twiteguye kumva ijwi ry'Imana. Birashoboka ko n'Imana yaguhamagara muri kampani, birashoboka, ariko kenshi tuba turi mu miruho, akenshi tuba twananiwe, tuba twakubititse, ntabwo ijwi ryazana n'iyo miruho. Haba no gusenga uzenga ujya kuryama uvuye muri kampani, uryama warushye wananiwe. Ariko iyo uri mu masengesho ukuntu, iyo uhaye usenga, nicyo gihe wumva ijwi ry'Imana, habamo sensibilité, habamo koroha, umuntu akoroha kumva ijwi ry'Imana. Mose amaze iminsi 40 ku musozi Sinayi. Yo, haleluya, amen. Amaze iminsi 40 ku musozi Sinayi aganira n'Imana, avugana n'Imana, akomeza kuvugana n'Imana. Imana ikomeza kumwambika ubwiza. Uko yakomeje kuyegera niko yabonye ubwiza bw'Imana. Imana yamuhaye amategeko, imuha n'amabwiriza yo kuyobora ubwoko bwayo. Bibiliya iravuga ngo umunsi Mose amanuka avuye ku musozi Sinayi, ngo yari yambaye ubwiza butashobora kurebwa n'umuntu. Baramubwira bati ipfuka igitambaro mu maso kitubasha kukureba kubera ubwiza wambaye. Bene data, nituba imbere y'Imana kandi tukiyiriza, tuzambika ubwiza n'Imana kandi tuzumva ijwi ry'Imana mu buryo bworoshye. Nicyo gituma Imana ivugana n'abatinda imbere yayo. Hari ijambo mwene data akunze kuvuga ngo tuze dutinda imbere y'Imana, tugatinda iminsi 2, tugatinda iminsi 3, tugatinda icyumweru, tugatinda ibyumweru 2, na wa wundi wari umunyendengenge ukabona atangiye kuzamuka. Ni nacyo gihe abantu bafatwa. Nibuka turi mu huduma muri 79, niyo huduma yaje ya mbere ninjiye. Semeni amen. Amen. Aho sinaba nashakuje cyane. Twagiye kukabara mu basanda. Cyo gihe nari natangiye gusoma Bibiliya, ariko ndashaka kuyumva cyane. Ntabwo nari mfite gahunda yo kumva Bibiliya cyane, hari ibindi bintu nari igamije. Noneho turagenda tujya mu ihuduma kukabara, tugira iminsi 3 dusenga, abantu batariye. Hari umugabo wabaga mu Kanyaga, sinshatse kumuvuga, yarahagurutse kubera isereri yo kusonza, ngo aze kwikubita hasi turamufata. Yaragiye kugwa kubera kuko we nari yaramenyereye kuyiza. Nanjye nibwo bwa mbere nari nigirije, ariko inzara iradukubita mu abantu. Nari ngira umusore w'umugenda. Noneho uko twakomezaga gusenga niko abantu bazaga bakavuga ngo Imana yavuze. Bamwe bakaza kwiherera barya abantu nyine bakomeye nawe utayobewe, babayumbe bakuru, bakaza bakadutangariza ibyo Imana yavuze. Abantu bararirimba icyo gihe, turanezerwa, turafashwa. Nicyo gihe numvishe baririmba icyo gihe umuntu waririmbye indirimbo ivuga ngo hariho benshi bazavuga ngo ayi ngo twese turasigaye. Hariho benshi bazavuga bati ayiwe turasigaye, bakurikira indamu y'isi kandi ndakibamariye. Ufite indwaro ki ngo turwane intambara, ufite indwaro ki yahonduru w'idinisa. Iyo ndirimbo turayiririmba abantu bararira. Umwe yaranayiririmbye ngo aje Kabera ntiyigeze avayo, niyo yaguye Kabera. Yarasenze uwo muntu muri iyo huduma ngira ubwo. Nanjye ariko kubera ko nakurikiraga abandi nari umufasi mushyashya, njyewe rimwe basenga ngahumura. Narasengaga ariko njyewe sinari bimenyereye mu by'ukuri. Yari huduma ya mbere, namwe murabizi. Ariko ngo ngarukana umwito, ngarukana umwete wo gusoma ijambo ry'Imana. Nasoma Bibiliya ngatangira kurira, nasoma Bibiliya nkumva ngiye gupfa. Rimwe na rimwe iyo umuntu ari afite sensibilité yo kumva ibintu by'Imana, azabona taramba. Impamvu mubona twiha imyaka 90, 100, ngo tubona abuzukuruza, ngo tuzabone n'ubuvivi, abandi ngo bazabone na kamira, nta kindi nuko tutari imbere y'Imana mu buryo bufatika. Ariko iyo umuntu ari imbere y'Imana mu buryo bufatika, uzavuga uti nibwira duhari. Uzawumva ko butera Imana itavuze, uzawumva ko urupfu ugendana narwo bugufi. Ariko iyo turi bataraga, ayiwe we, uti ibintu ni sawa sawa, mambo ni sawa sawa, ibintu byose ni byiza. Iyo abantu bari imbere y'Imana rero bagira sensibilité, bagira amarangamutima y'indani cyangwa imbyumviro by'indani mu mwuka bituma twumva ijwi ry'Imana. Twajyanye yeme. Semeni amen. Amen. Abantu bakumva ijwi ry'Imana.
yo haleluya, Amen. tukumva ijwi ry'Imana. Imana iracyavuga, iracyari y'Imana, ivuga bikaba, iracyari y'Imana, itegeka bigakomera. Ni twebwe twigirayo, ariko Imana iri bugufi. Kandi uko tureka gusenga niko twigira kure n'Imana. Paul yandikiye Abagalatiya arababwira ngo iyo turi iwabo w'umubiri tuba turi kure n'Imana. Ubu tugezeho abantu baje iwabo w'umubiri, turimo kwihindira cyane iwabo w'umubiri tukajya kure n'Imana. Ariko ushaka kwegera Imana ni ugusenga, ni ukugira ngo ibyumviro byacu byegere Imana, twumve mu bundi buryo, twumve imvugo y'Imana, twumve icyo Imana ishaka kuvuga muri kino gihe. Nibi twibaza bijyanye na hari iwacu, nuko hari ibigomba gukorwa, hari abagomba kuza imbere y'Imana kuki ibi bintu. Hari ikintu niza kugeraho mu kanya, wenda ndaza kubivuga muri iyo context. Semeni amen. Amen. Nimba mushaka kumva kuba abantu boroheje imbere y'Imana, tukoroha, tugaca bugufi, tukumva ijwi ry'Imana, ni ugusenga no kwiyiriza ubusa. Ariko watigangiye imigati mu gitondo, saa sita ugiye muri Chinese, nijoro ukubiseho pizza. Abantu bino baraza kwita pizza, kandi mbona yanditse pizza. Abandi bagakubita za ibi bindi bazakura muri McDonald's ibi Naza rucamana. bandi bakavanga na za hamburger. Ako kanyo uhita usinzira. Kurya ntabwo ari icyaha, reka mbisobanure. Kurya ntabwo ari icyaha, ariko iyo wariye hari ibintu byinshi wumva utatwaje, uhita usinzira. Ariko iyo umuntu yiyirije agasenga, muzarebe n'abakecuru bazi gusenga. Umuririmbyi yaravuze ngo n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwoba, azafashwa n'Uwiteka, azafashwa no gusenga. Umuririmbyi wundi wa 49 mu ndirimbo zo gushimisha yaravuze ngo ibihe nsenga Uwiteka ngo bintarura mu mpagarara. Bintarura mu mpagarara. Abantu badasenga baba bafite impagarara, ariko aravuga ngo umunsi nzagera mu ijuru ngo nibwo nzasezera ku bihe byiza byo gusenga. Ariko twasezeye hakiri kare. Abantu babaye pensionnaire mu gusenga, bahawe retirement mu kwiyiriza. Turi muri retirement mu kwiyiriza. Impamvu ni uko tudakikunda gusenga. Muri social security y'umwuka abantu babonye retirement, ntabwo bagikunda kuba imbere y'Imana ngo tuyatinda. Ariko iyo abantu batindaga imbere y'Imana, aba bayuda twasomye, Moridekayi yamaze iminsi 30 ngo yambaye ibigunira ahagaze ku karubanda imbere y'ibwami. Imagine umuntu uza guhagarara hariya kuri White House iminsi 30 kugira ngo Imana yumve. Esther aramutumaho aramubwira ngo wa mugabo, ngiye imyenda wambare ureke kwambara ibyo bigunira. Undi aramubwira ati nagacibwa, sinshobora kwambara iyi myenda, hari icyo bagambije kudukorera yewe gice. Tuzi jenoside irimo itegurwa, amasengesho ya Moridekayi n'abayuda bose na Esther yahagaritse genocide. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hari imigambi mibisha irimo itambagira hariya kugira ngo abantu bakorerwe genocide. Nta kindi cyabihagarika keretse kuba imbere y'Imana, kandi mu buryo bufatika. Ariko ngo bamaze kwiyiriza, Esther nawe yumva icyo gitekerezo ngo n'abajabe bose ngo barapfukama ngo barasenga Imana. Nyuma y'iminsi 3 aravuga ati kama mbaya reka nze guca imbere y'Imana. Kandi wacaga imbere y'Umwami adafite uburenganzira ngo amutunge inkoni y'izahabu ngo baramwishaga. Esther aratambuka, umwana w'umukobwa aratambuka ngo agere nk'ari umwami ngo amutunge inkoni y'izahabu. Esther arinjira aramubwira tuzi n'ikindi, ati Hamana yari butwica, Hamana yari butumare, tuzi amakuru. Ndati ntabwo nyanza. How ashobora kwica abantu bameze kuri ubwoko bw'Imana? Ni gute ubwoko bw'Imana bwakwicwa? Abantu bera bagisenga Imana, abakozi b'Imana nkabo. Ni gute? Arambwira ati sinari mbizi. Ati amakuru nayo Hamani yashizeho igiti cyo kugira ngo azabambe Moridekayi, kandi yatanze n'amafaranga menshi kugira ngo umuntu uzica Moridekayi na bene wabo azamuhembe. Moridekayi akaba yarakoze ikintu, uzakora ikintu gituma Imana yibuka ibyo wakoze. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Uzakora ikintu gituma Imana ikwibuka.
Moridekayi ngo akaba yaraburiye umwana ngo kuko bagiye kumwica. Abagabo babiri, umwe witwa Bigitani undi witwa Tereshi, bari bafite umugambi wo kurimbura umwami. Moridekayi ngo yari umuzamu w'ibwami, yari umuwesikoti w'ubwami, arabimenya, ngo amare kubimenya arabivuga, ariko ngo babyandika mu gitabo cy'ubucurabwenge. Umwami aravuza ngo ese ni aya magambo bayanditse mu gitabo cy'ubucurabwenge, ngo baza kuzana igitabo. Hari umunsi ibitabo bizabumburwa bene data, ndagira ngo tubane. Haleluya, ibitabo bizabumburwa. Hari ibyo tuzaba twarakoze, uzakora ikindi gituma abantu bakwibuka n'Imana ikwibuka. Mbese Imana n'abantu azakwibukira kuki? n'amajwi nayo ntaye mukigira. Semeni amen. Ako karatambutse. Semeni amen. Uwo munsi jenoside yarahagaze, bafata Hamani baramubamba ku giti mu cyimbo cya Moridekayi, ngo abanje kumutambagiza umujyi kuko yamutambagiza hano muri Abilene, akagenda akamutambagiza no muri za Florida, akamutambagiza no muri za New York, akamutambagiza no muri za Kansas, aramutambagiza ngo ari kwifarashi y'umwami. Aravuga ngo umwami akunda, ngo dore uko azamera, dore umwami akunda uko akwiye kuberwa, amwambika ngo n'imyambaro y'ubwami. Uwo munsi Moridekayi yambaye imyambaro y'ubwami, kandi umwami ntazatizwa. Umwambaro w'umwami ntuzutizwa. Kera niho abantu batiraga amakoti bagiye kujya Buvira. Wenda pastori yari akiri na mutoya asize, Abandi baje i Rwanda batiranaga amakoti bagatira n'amakarita, ama ID. Wowe nyamuntu atira ID yundi. Hari umwe wigeze kuyitira, noneho yibagirwa amazina ya wa wundi yayitiriye. Bagere kuri bariyeri baramubaza batese amazina ya urinde, avuga yiwe. Bati yone yaba yibagiwe wenda. Iso na nyoko avuga biwe bati aba bandi banditse muri yiranga muntu. Sabawe wibagiwe so na nyoko. Tahandi umwami yigeze atiza imyenda ye, yayitije Moridekayi wamaze iminsi 30 mu masengesho. Bwana asifiwe. Amen. Tahandi biraba jenoside irahagarara. Amen. Kubera iki? Kubera gusenga. Impamvu akamaro ka gatatu ko gusenga Imana no kuyiriza nuko iyo dusenze bicagagura iminyururu yo mu mwuka. Nimuzaza mubona ibintu ko biraba bikomeye tukabura igisubizo, ibintu bigashobera abantu, umubyeyi akarera akagerageza gutanga inama, iyo amashuri agatanga inama, abandi bagatanga inama. Nuzaza ubona ibyo bintu birabaye, nuzaza ubona ibintu bimwe byitokeza mu buryo butunguranye. Ntabwo ari ikibazo cya hano, tukarebera ikibazo hano, uzakirebere mu isi y'umwuka. Burya mu isi y'umwuka haba harimo iminyururu, hari iminyururu iba yamanutse. Ejo twasobanuye itandukaniro hagati y'abazimu n'abadayimoni. Burya abadayimoni baba bamanutse bagafunga wa muntu mu buryo bw'umwuka, mu buryo bw'imyumvire. Ya myumvire yiwe rero yamara gufungwa, ubwenge bukayoba, ubwonko bugatambama, ibintu bikagenda desordre. Nuko haba habaye iminyururu mu buryo bw'umwuka. Bibiliya itubwira mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Haleluya, haleluya. Mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 16, Bibiliya ivuga abagabo babiri ngo bigeze gufatwa kubera ko barujije umwana w'umukobwa kuragura. Paul na Sila ngo ababonaga inyungu kuri uwo mukobwa barabafata, barabarega ibwami, babata muri gereza. Ngo bamare kubata muri gereza, ngo habaye mu gicuku. Iyo usoma igice cya 16 cyose, wenda uhereye ngo ku murongo wa 29-30 ugakomeza aho ngaho, nicyo gihe babahoye iminyururu. Paul na Sila ngo barasenga kandi barongera bararirimba. Nukuvuga ngo hari ugusenga, hari no kuramya Imana. Dusenga kandi turamya Imana, dusenga turamya Imana, dusenga tubwira Imana, dusenga turirimbira Imana. Ngo habe mu gicuku iminyururu y'abantu bose ngo iradohoka. Nta muntu wagezemo, nta mupolisi winjiye, nta muntu wari we wese. Noneho umuzamu ngo ashaka kwigirira nabi. Abantu batangira kumva ko babohotse, sinzi ukuntu twaba ya minyururu yose yamanutse. Ngo acana itara, amaze gucana itara aravuga ngo reka yigirire nabi, agira ngo wenda hari imbohe yatorotse. Paul aramubwira ngo turiya, aramubwira ngo ntugire ikibazo wa muzamu, abantu bose barahari, 1 2 3 4 5. Hari abantu bakora kuri prison barabizi icyo kintu muri regime penitentiaire. Noneho
ngo asanga abantu bose ari ubuhoro. Aravuga ati se mwabagabo mwe nakora iki? Baramubwira ngo wizere umwami Yesu ngo wewe no mu rugo rwawe mwese na famiye yawe murakizwa. Bibiliya iravuga ngo yabafashe mu gitondo aza kuboza inguma bari babakubise, ngo mu gitondo aragenda baramubatiza muri ico gitondo. Impamvu ni iki? Nuko iminyururu yari yadohotse y'abantu kubera gusenga no kuririmba. Bene data, hari iminyururu ibaho ifunga abantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Abantu bafunzwe iminyururu, ariko nidusenga hari iminyururu izafunguka. Impamvu abantu mubona bakora ibidakorwa. Semeni amina. Amena. Nimubona abantu ko bararenga ibyo, ko baraja mu byo batajagamo. Hari iminyururu ibaboshye. Kandi ntitubishakira hano. Oya, mureke kubishakira hano hasi. Mureke kumugurira imodoka ngo ntihazaturiya. Oya. Nimureke kushakira ibintu hano muri za Walmart n'ahandi. Mureke kubishakira hano. Nimubishakire mu isi y'umwuka. Kuko mu isi y'umwuka ni abantu bapfira. Umunsi Daniel yari masenga. Kamugarukeho. Ko Daniel ndamukunda cyane. Amina. Amen. Umunsi Daniel yari kwasenga. Ngo Bibiliya ivuga kuko umunsi ngo atangira gusenga ngo Imana yohereje ibisubizo bye. Ariko bya bisubizo ngo uwabizanye ngo ahura n'imbaraga z'Abamedi n'Abaperesi. Birahaga. Daniel arasenga umunsi wa mbere 10:21. Imana ngo yohereza Mikaeli, marayika ukomeye. Aza kubohora bya bisubizo. Uwari uzanye ibisubizo yitwaga Gabriel. Amaze kuzana ibyo bisubizo aravuga ati Daniel, nari maze igihe mfite ibisubizo byawe, ariko malheureusement nahuye n'imyuka ikomeye y'Abamedi n'Abaperesi mu kirere. Noneho rero ndaje, icyambere Imana yambwiye ngo umugabo ukundwa. Daniel ni wowe wenyine muri Bibiliya Imana izivuga ngo niwe mugabo ukundwa n'Imana. Erega nawe ikubwiye utinze imbere yayo yakubwira ngo iragukunda. Nta kindi cyatumye mubwira nuko Daniel yatinze imbere y'Imana. Ndagira ngo mbabwire rero uburyo bubiri bw'amasengesho yacu yo dusenga kugira ngo agere imbere y'Imana no kugaruka. Mwakomera Imana amashimwe. Semeni amen. Amen. Nizere ko mukikurikiye. Iyo dusenga amasengesho yacu akazamuka akagera ku Mana, abagiye kubwira Imana ibyifuzo byacu. Ariko ya myuka yo mu kirere nta kindi kiyibohora, nta kindi kirukana ya myuka.